Imana yaguce mu ijambo gato urababarira nuko ntabwo nayibonagamo politike kuko wabonaga ari abaturage bashaka gusabana, kwerekana ko bariho, kwerekana ko ibyo bejeje bagomba kubisangira n'abandi bakishima, yewe baranabyinaga rwose. Byari byiza rwose. Ndetse ndanibuka ko nakuze kuvuga ko ubutegetsi bwa Habyarimana aribwo namenye cyane. Habyarimana uwo munsi w'umuganura numva yarawuhaga konje. Ni ukuvuga abaturage barasabanaga bakamenyana, bari basanzwe baziranye, ariko bitari ukumenyana gutya gusuhuzanya bakanasangira. Ntabwo nabibonagamo politiki ko abaturage ntibari bazi n'iyo politiki ibyo ari byo. Hari abantu bahekana, urwaye bakaza bagafata ingobyi bakamujyana kwa muganga atitaye ku moko. Nta bibazo by'amoko twari tunafite twarayera. Ibibazo by'amoko nabibonye nyuma y'inkotanyi, ntabwo mbere yazo sira ntabwo nigeze mbibona. Byari ibintu byiza rwose, ahubwo nibaza n'icyazizanye ibyo ntekereza wari umuco mwiza abaturage bakundana, ibindi byakurikiyeho nubwo rero wabihungaga sanitasi yabajyanaga muri ibyo byo kurengera uburenganzira bwa kubuharanira. Wowe ntago uvuga uti ntago bibona muri politike. Burya ibintu byose ni politike Amiel Nkuriza, ni politike sociale. Ibintu byo kubanirana neza, byo guhekerana umurwayi, byo gutumirana, byo gusaranganya ibyo wejeje ngewe ntejeje Amiel Nkuriza, iyo ni politike sociale. Ni byiza cyane. Nibyo rero niho dushaka kugira ngo turebe ibyo bintu mu Rwanda byakendereye gute, biracyahari, ese hari uburyo dushobora kongera kubigarura no kubitekerezaho, gufata n'umwanya kabitekerezaho aho turi mu mahanga, twebwe tukareba noneho n'abavandimwe bacu twasizeyo bari mu Rwanda uko byifashe. Nabyo biradufasha kugira ngo tubungabunge ibyo byiza abakora mbere bacu bari bifitemo, bari bashyigikiye. Turebe se birashoboka cyangwa byataye igihe. Tarisise icyo wari uvuze gikomeye kitarancika nuko wari uvuze uti ibyo bintu bizagaruka. Ubu ngubu ubutegetsi bw'inkotanyi nubwo nari buvuze ngo niki cyazizanye, iryo jambo ndarisubiranye. Noneho bashyizeho minisiteri y'umuco. Ni ukuvuga ko umuco n'ubundi wari usanzweho babonye ko ari ngombwa. Baravuga bati noneho reka bashyizeho minisiteri y'ubumwe. Ubumwe ariko ujyana n'umuco. Niho nashakaga kureba nyine ntangira n'ikiganiro navugaga ntize minisiteri y'umuco buriya ntago yahuzwa n'ubwo bumwe, cyangwa se ubumwe bukaba ahubwo ari agashami k'iyo minisiteri y'umuco. Icyo twagombye kwizera ko ibyo twabagamo byiza byatumaga abantu basabana, bahura, bagasangira byose, bikaba bigiye kugaruka. Niko ngewe nizera ko iriya minisiteri izatereta ikavuga iti hari indangagaciro yacu twatakaje. Nashaka kwerekana ko hari ibintu bitatu biranga umuco. Ibyo bintu bitatu nashaka kwerekana ko n'iwacu mu Rwanda byari bihari. Hari ibigihari nk'ururimi, hari iby'idini, byo niho naringeze nshaka kumvisha. Donc twari dufite idini ya Kinyarwanda, ariko abazungu baziye bashaka kwerekana ko iyo dini yo ntago ijyanye n'iya gikristo bo baje bigisha. Naho naringiye kugera amazina navugaga ni ingero natanga nshaka kumvisha ko Imana mu muco w'u Rwanda yari ifite mu mwanya. Amen. Naho nashaka kugera. Amen. Unyihanganiye nakomeza gato nkarangiza igitekerezo cyanjye, ubwo twakomeza nyuma. Nuko noneho hari n'imibereho rero. Imibereho mu kanya nari ntanze urugero mvuga n'Abafaransa, y'Umufaransa hano afata icyo bita baguette, umugati mu gitondo, hano za boulangerie. Donc ni ikintu mu muco wabo nyine yawufashe mu ntoki. Ni nk'umunyarwanda twese twabyirutse, ni nk'umunyarwanda ufite ikijumba. Umunyarwanda udafite ibijumba iwe mu rugo aba yumva abana
inzara mbese igiye kuruzamo. Urumva rero ko natwe mu mibereho yacu y'abanyarwanda twari dufite uko tubaho, hari kubyina ibyo bita gushayaya, hari umudiho, ikinimba, ibyo byose ni ibintu biranga birya mu muco w'u Rwanda, donc umuco nyarwanda. Hari imirire, mu kanya hari bogo byari bijyanye n'ibyo bita ngo valeur socio-culturelle, ibintu by'indangagaciro. Iyo ugiye muri ibyo by'indangagaciro nabyo biranga uwo muco w'u Rwanda, nk'ubu barakubwira mu Kinyarwanda bati uyu muntu ni inyangamugayo. Ubwo ndakwinjira niho urabona nk'umuntu ukoze nabi, ugire nabi undi, bati uyu muntu ntabwo ari inyangamugayo. Urumva ibyo bintu byari bikazamo n'ibi twavugaga bijyanye no gusangira, bizana nyine by'umuganura. Urumva byose ni ibintu byinjira muri iyo ndangagaciro n'indangamuco by'ikinyarwanda, by'umunyarwanda. Urumva rero ko abanyarwanda natwe twari kandi dufite n'umuco, ahubwo twagombye, ubwo niho ngiye kurangiriza, twagombye gukomeraho, kuko nje ku giti cyanjye mbona ari umuco mwiza. Yewe nta n'indi mico yiruta, uretse ari igihe n'ubu tujya hanze ugasanga tuzanye imico y'ahandi dushaka kwisumbisha iwacu. Ubwo naho nagira ngo ndangirize gatoya. Murakoze. Ikindi nshobora kongeraho kukunganiraho, hari n'imitekerereze, uburyo abantu babaho, imibereho y'abantu, ariko bijyana ndetse n'ukuntu abantu batekereza, ko abantu nyine ibyo wavugaga umuntu yabihinira aho ngaho, ibyo by'imyemerere, iby'idini, ukuntu abantu batekereza Imana, ukuntu batekereza ubuzima, ukuntu batekereza hirya y'ubuzima, kwibaza ibibazo bikomereye umuntu kuri iyi si, biterwa n'iki, bituruka hehe, bikemurwa gute, umuntu abifite mu ruhe ruhare, ibyo twita nyine imitekerereze cyangwa conception philosophique. Urakazane urakazane siwazane urakazane siwazane urakazane siwachika shaka kubakira bakamwumviriza bakamwihorera, byarimba bakamwamagana, bashima bakungurura, utaye ayegowe urarare we bataye ayegowe iduheza we bataye ayegowe urarare we.
wese utanga utuzi inyota icanye kwa nyamugenda umuturanyi yaterwa ukamuvuna umubyeyi yaruka ukazana agakoma umusitsi yaza ukugurura utayeye ayiyegawe urarare we utayeye ayiyegawe ntiduheza we utayeye ayiyegawe urarare we urakazane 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 siwacu gaye ariko se mwongere mwirebe gusangira n'umunyabihaha wagaza umunyaburagaza ubizi ngo ni umuco agaseke k'amagambo memukenda muke ibyo byose ngo ni umuco wamagana irya mukuru ukariseka ngo ni iry'umusaza utabanje kuritogora ngo ni umuco gusamarira ibije ukasama ukabimira utabanje gushyungura ngo ni umuco oya rero we urashungure oya rero we urashungure oya rero we urashungure oya rero urashungure oya rero urashungure oya Kongera kubasuhuza mwese badutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Iki ni cya kiganiro cyanyu kandi cyacu uko mbyumva byumvute rero iyo kuri uyu wa gatandatu turagaruka ku ngingo zitandukanye, ariko kuko twari tumaze igihe kinini tudakora kino kiganiro mwakurikiraga ukuri kukuri, reka mbanze mbahe ya kipe yanjye ibasuhuze, hanyuma noneho turebe n'umushyitsi nawe twagize nawe dusuhuza, hanyuma mbabwire ingingo tuganiraho. Reka mbanze nsuhuze Amiel Nkuriza, uracyabaho? Uraho urakomeye? Ahubwo wowe uraho wagiye hehe? Ndaketse ko watwirukanye ariko ukunda kubivuga. Ikiganiro wawe warakigurije mu Nkotanyi wabigenze ayo baguhaye, ntabwo uvuga uti abantu nabo twari turi kumwe. Ariko Amiel Nkuriza urumva nkigurishije ubu ngubu naba ndi kuvugana n'abantu b'i Kigali, kandi cyaba cyarongeye kigatambuka ndi kumwe n'abantu bo mu Nkotanyi zaba z'i Kigali cyangwa intore ziri hano, ariko wigeze wongera se kumva uko byumvute? Ahubwo twarihaye akanya ko kugira ngo dusubize ubwenge ku gihe. Noke karagaciye. Noneho rero ubwo wowe ubonetse, reka mbanze numve Gasani Dasi na iminsi myinshi. Gasani Dasi Roger. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko ni kosa initu abantu bakoresha abantu nyine bari mu ntambara nyine. Gasana Didasi ubwo ngubwo usuri gasura ntambara. Noneho suhuza abakunzi b'iki kiganiro, suhuze na Amiel Nkuriza, twari tumaze igihe kinini tutaganira. Roger ndabasuhuje mwese kabisa, ndagushuje
bwana Sembana ndigushuje bwana Mbere Nkuriza kandi nshuje n'umutumwa watumiye iyo tuvuga rogeroge tuba tubwira abantu ko turimo kuza mu nzira zabo. Murakoze cyane. Urakoze Gasana Dasi, urakoze nawe Amiel Nkuriza, uravuga ati rogi sinza niba ari rogiroge mu kinyarwanda bajyaga barya rogirogi, ngira ngo hari umutumirwa wacu araza kutubwira n'ibiwabo bihaba cyangwa hari ikindi bisobanuye. Reka noneho rero umutumirwa wacu umushyitsi mfite tutangiranye kino kiganiro twatumaze iminsi twaragisubitse ni Boniface, ariko ndababwira iryo rimwe rya Boniface, hanyuma noneho abibwire ku buryo burambuye noneho naho turuka naho akomoka, hanyuma none kimuzanye impamvu yaje mu kiganiro cyacu. Boniface uhe tega amatwi akwibwire Gasana Dasi rogirogi. Boni, urakaza neza mu kiganiro uko mbyumva. Ni roja ntabwo rogi. Okay, gato komeza. Okay. Urakoze cyane Tarasisi kuba wantumiye muri iki kiganiro. Nkaba ngira ngo mbanze nsuhuze wowe ubwawe, nsuhuze n'aba nsanze mu kiganiro, nsuhuze cyane Gasana Didasi na Amiel Nkuriza. Ntabwo tuziranye mbona nkubone, ariko yego sorry, hari hajemo Kakirogo ya Gasana Dasi yivugishaga, banza twamukereje, wakomeza ugasuhuza hanyuma no tugatangira ikiganiro. Yego uganyihanganire ibyo byose ntabwo ari njye wagikereje. Nagira ngo mbasuhuze, nsuhuze abo turi kumwe muri iki kiganiro. Hari wowe ubwawe wanumiye, ndabigushimiye, nkasuhuza na Gasana Didasi na Amiel Nkuriza. Ntabwo tuziranye imbona nkubone, ariko njya nkurikira ibiganiro mujya mugirana byiza cyane. Nkaba nizera ko turi kugirana ikiganiro cyiza, ndumva nta kibazo. Ubwo sinzi niba nagarukiraho cyangwa se nkakomeza mbibwira ko numvaga Gasana ashaka kumenya na Amiel Nkuriza numvaga avuga ko nshobora kuba nduwa mu kindi gihugu. Nitwa Boniface Hategekimana, nkaba nkomoka mu gihugu cy'u Rwanda, ariko ubu ngubu nkaba ntuye mu gihugu cy'Ubufaransa. Ndumva nagarukira aho ngaho mu kwivuga, keretse haba hari ufite ikintu ashaka kumenya ubwo yambaza nkamusubiza. Urakoze cyane Tarasisi. Amiel Nkuriza, Gasana Dasi, mwumvishe umutumirwa wacu ni Hategekimana Boniface, umunyarwanda uba mu gihugu cy'Ubufaransa. Hari ikindi washaka kumenya wowe rogirogi? Bishoboke ko Gasana Dasi ari yajimije mikoro ye, ubwo ngubwo naza gushaka kugira ibindi amenya araza gufata ijambo. Amiel Nkuriza, wari watekereje yuko uyu mutumirwa wacu ari umurundi, umenye noneho ko ari umunyarwanda? Arakoze Boniface Hategekimana, nibyo iryo zina nibwo byumva muri iki kiganiro, nuko impamvu nakeka ko ari umurundi nuko Sembana mu biganiro byahise yakoze kuvugana gutumira abarundi. Nabonaga kuri clavier bigaragara nkaho izina ryenda gusa n'iry'abarundi, ariko byanagaragaye ko yarere ko ari ukwibeshya, byagaragaye ko n'abarundi ndetse n'ibitiranwa n'abanyarwanda. Kaba nishimiye ko tubonye umutumirwa mushya kugira ngo twongere twungurane ibitekerezo nk'ibi biganiro dukunze kugirana na Sembana. Ni byiza ko abonetse, kuko kwemera kubizamo nuko yabikuze, atabikuze ntabwo yari kwitabira n'iki kiganiro. Ndagushimiye rero, mu Bufaransa bagenda kenshi, ngo nibagaruka tuzasagira nyuma y'ibyoso. Urakoze. Murakoze rero Boniface Hategekimana, Amiel Nkuriza, Gasana Didasi. Ikiganiro cyacu
gifunguye uko mbyumva ubyumvute uko mbyumva ubyumvute. Turahera mbere na mbere ku muco nyarwanda. Umuco nyarwanda turagira ngo twibaze muri iki kiruhuko twari tumazemo iminsi, twibaze ese turi abanyarwanda turuzuye? Niba twuzuye ni ibiki biranga umunyarwanda? Niba tutanuzuye, tutari abanyarwanda buzuye, ni ibiki twatakaje ku bunyarwanda bwacu, l'identité rwandaise? Muri urwo rwego rero mbihereho kuko ku cyumweru tariki ya mbere azaba ari umunsi w'umuco. Umunsi w'umuco rero ufite icyo twibutsa. Umunsi w'umuco turabigarukaho mu kanya turebe icyo twibutsa. Natumiye Boniface kubera yuko nzi yiziritseho ibintu by'amateka y'umuco ndetse n'ahakomoka ari buze kutubwira yuko ari ku gicumbi cy'amateka y'abanyarwanda, cy'amateka ndetse y'umuco. Hanyuma noneho muri uwo muco turaza gusuzuma umuco nyarwanda n'indangagaciro zawo. Hanyuma turebe umuganura tuzizihiza ku itariki ya mbere ku cyumweru. Uvuze iki ku banyarwanda? Ese uracyabaho? Ese ni ngombwa kongera kugarukaho cyangwa ni ibintu byataye igihe? Hanyuma turebe noneho indangagaciro nyarwanda zihagaze gute kuri uyu munsi wa none mu 2021. Indangagaciro muri rusange n'ubuzima bw'igihugu n'ubuzima bw'abanyarwanda. Hanyuma ku ngingo ya kabiri, ingingo ishamikiyeho, turaza no kwibaza kuri minisiteri bashyizeho nyine ngo y'ubumwe bw'abanyarwanda. Uwo ni umuco. Ese minisiteri y'umuco n'ubumwe bw'abanyarwanda yari kwiriye gufatana? Hariho y'umuco n'urubyiruko ahari, hanyuma noneho hajeho y'ubumwe bw'abanyarwanda. Ese birakenewe? Hanyuma ku ngingo ya kabiri turareba ubutabera muri rusange. Ubutabera muri rusange buhagaze gute mu Rwanda? Abanyarwanda babwifashemo bate? Hanyuma noneho ingingo ya gatatu tusorezaho, turareba abayoboye igihugu bahagaze gute kuri uwo muco nyarwanda, kuri ubwo butabera ko nabwo bwinjira ndetse muri uwo muco nyarwanda. Turabireba uko bwakorwaga kera wenda n'ibyabubangamiye. Hanyuma noneho amashyaka atavuga rumwe na leta ya FPR Inkotanyi iyoboye igihugu yo ahagaze gute muri iyo mpagarike y'umuco? Ese yo arangwa n'umuco, arangwa n'ubumwe? Ese ko bavuga ko bagiye gusimbura FPR Inkotanyi bahagaze gute? Bazatwereka iki? Ubungubu twabakwita iyihe mboni? Naho ngaho ikiganiro cyacu gishingiye uyu munsi. Reka mbanze mpere kuri umutumirwa wacu ni Boniface Hategekimana. Boniface Hategekimana, nubwo wivuze ukavuga ko uri umunyarwanda ariko ntago wavuze ahantu ukomoka, kandi ahantu ukomoka ngewe ndahazi icyo ukora. Nzi ko wiziritseho amateka y'u Rwanda, amateka ndetse y'umuco. Watunyuremo muri makeya ukomoka hehe? Hanyuma noneho ibyo bintu nkomojeho by'umuco byo mu karere k'iwanyu biharanga cyane cyane ni nk'ibihe? Semana urakoze, ariko ikibazo mbarije ndumva gikomeye cyane mbo ku buryo kitabonerwa igisubizo, ariko igisubizo cyaboneka. Ariko ubwo mbivuze gutyo kubera kwirinda kugwa mu mutego wo kugira ngo byumvikane nabi ko kuzana ibyerekeranye n'uturere. Uzi ko ibintu by'uturere byagiye bitera ibibazo muri politiki, ubwo turi bugereho nitugera yenda kuri suje yawe ya politike. Ngewe aho nkomoka, donc navuze ko nkomoka mu Rwanda. Ubu muri ibi bihe bavuga ko ni mu karere ka Gicumbi. Nyihanganire iby'utugari bimenya neza, ariko donc ni muri Rwamiko. Donc ubwo abazi Gicumbi n'uturere tuyigize ubwo barumva hariho. Ni icyahoze kera cyitwa Byumba. Byumba niyo ari prefecture, ariko commune yahoze yitwa Giti.
ubwo ndumva ari uko nabisobanura kugira ngo byumvikane neza. Ngiye rero gusubiza neza ikibazo cyawe uko nyumva, ni icyahoze kera bita akarere k'Ubuganza, Buganza Nord, donc Buganza y'amajyaruguru. Ubwo ni ukugira ngo nyine ko warumbajije aho ngomoka. Wigeze kuvuga ku by'amateka, ni ahantu haziritse amateka akomeye cyane, kubera ko aho nkomoka niho kera bahambaga, munyihangane gukoresha iryo jambo guhamba, sinzi, niho bashyinguraga abami bitwaga ba Kigeli. Ndumva rero ni ahantu haziritse amateka y'u Rwanda. Ndumva byazasaba ikindi kiganiro kuko ni amateka maremare cyane, kandi ngira ngo yagirira abanyarwanda akamaro, ari abo ari n'ababyiruka n'u Rwanda rw'ejo. Urakoze cyane Tarsisi. Bwana Tarsisi wa Bijambo. Yego Amiel Nkuriza. Urakoze cyane, ndagira ngo nishimiye ko rwose mucuti wacu tumirwa wawe avuka igiti mwabuze by'amateka. Ndibuka ko hari mu bwese bikaga Sebushumba muri 1994 yahawe igihembo cyo ko iwabo muri giti muri komine yayoboraga nta jenoside yahabaye, nta bahutu bisha abatutsi, ko yarinze abantu. Ariko ni umuntu uba mu Rwanda nanditseho kenshi, ariko nyuma twaje kumenya ko giti nyuma ya jenoside hari abantu bafunzwe ndetse baranicwa, hari n'abafunzwe bazira iyo jenoside nk'uko babiregwaga. N'amateka mwarimu yazanye mubabarire kugira ngo akantu rwose nibitse inshuti wacu ko ubwo mwarimu uvuze iby'amateka n'ibyo ari ibintu bikomeye. Sebushumba wenda ntabamenya aho aherereye, ariko mperuka bamuhemba miliyoni ko muri komine yayoboraga nta batutsi bahavuye. Urakoze. Amiel Nkuriza. Sebushumba haracyari igiti, bari mu zabukuru, ari igiti. Hanyuma noneho turaza no kubigarukaho nyine turebe ni ibiki nyine byatumye aho hantu hataba amarorerwa ndenga kamere nyine yiswe jenoside y'abatutsi. Hanyuma none se muri ayo mateka nyine ese bikomoka kure cyane cyangwa ni ibintu bafatiyeho barakumira, babitojwe bakiri batoya, bikomoka hehe? Hanyuma tukaba twaza no kureba akadusogongezaho, ntabwo aricyo kiganiro ariko akadusogongezaho ese koko nta jenoside yahabaye, niba ntatarabaye jenoside koko yakorewe abatutsi. Ubwo ni ukuvuga yuko ni akarere k'interamatsiko, abantu bashobora kujyayo, nta mfungwa zihari. Ubwo ni ukuvuga ko abantu babanye neza. Turaza kubyumva uko uhakomoka abitubwira. Reka noneho nongereho akantu gatoya ku byo Bonaventure Boniface yaravuze Hategekimana yuko ngo hari ahantu iwabo nyine za Rutara aho ngaho hashyingurwaga ba Kigeli. Nongereho yuko na Mutara abami bari bafite amazina ya Mutara. Ni abantu rero babiri, amazina y'ubwami babiri bashyingurwaga muri kariya gace, Kigeli na Mutara. Ariko umaje gutanga vuba ni Kigeli nyine Ndahindurwa, we ntabwo yashyinguwe hariya. Nabyo turashobora kuza kubyibazaho kubera iki kandi ariho bagomba gushyingura ba Kigeli. Reka noneho twinjire mu ngingo yacu nkuru umuco nyarwanda. Reka mbaze Gasandasi, mu nkambi hariya aho wavukiye, aho wakuriye, mwajyaga mugira ikintu cyo gutekereza ku muco nyarwanda? Bwana Semana uranyumva? Yego Gasandasi. Ibintu by'umuco nyarwanda rero urumva twabibonaga ababyeyi babitubwira. Donc first of all, erega urumva ntuza sije yawe watangiye nabi. Gute?
ntabwo numva yuko kiritire ushobora kugira sije y'ikiganiro nyine ko byumva niba uvuze ngo sije y'ikiganiro ibe kiritire nkeka ko byagusaba yo kugira ngo kiritire niki exactement udashoboye kudefininga culture byatugora twese aha hamwe ariko nge kinagorana yuko iwacu donc twajyaga batubwira umuco wacu nyine umuco w'iwacu nyine bakavuga ati mwakuze muri abana ariko ntabwo numva kabisa ntabwo njye numva aho bihurira ariko ndumva ahubwo we nta muco bababwiraga uravuga ngo mwakuze muri abana ibyo nibyo bababwiraga by'umuco nta bindi tubwire umuco bababwiraga kuteye gute kugizwe n'ike kumaze iki umuco kubabwira ko turi abanyarwanda kuvuga ko turi abanyarwanda urumva erega niyo mpamvu abatipe jana kandi nyine bumva ariko nase bakakubwira ko umunyarwanda arangwa n'iki kuvuga ngo uri umunyarwanda cyangwa uri umurundi cyangwa uri umugande hari ibintu biranga umunyarwanda ibyo nibyo rero nshaka kugira ngo tudomeho agatoki bakubwiraga ko umunyarwanda ibintu by'ingenzi bimuranga ni nk'ibi semana indangagaciro y'umunyarwanda ni ubupfura ni ukwimfura ni ukudahemuka ni ubupfura no kudahemuka ibyo rero nibyo muco kudahemuka kwimfura kandi ukamenya donc ukamenya ivuko riba ukamenya nicyo ababyeyi bacu batwigishije ariko ntuzo ukuntu utanga ikiganiro cyawe ngewe numvaga bisa nkaho simbizi wenda Boniface ari butubwire cyangwa se wenda umuntu ari butubwire cyangwa ukuntu utanga ikiganiro cyawe byashoboye kabisa ariko subiza ibibazo nkubaza hanyuma noneho ibyo uko nagiteguye undeke nkigeze ku mwisho hanyuma noneho wowe nta kibazo rwose bakubwiraga ko umuco nyarwanda ibiranga umunyarwanda ari ubupfura ni ibintu birebire cyane mu bupfura bakubwiraga ko habamo nk'ibiki ese gukubita umuntu nabyo ni ubupfura bakubwiraga cyangwa guceceka dusobanure ibyo bakubwiraga ikintu gikomeye cyane ku muco nyarwanda ku munyarwanda ni ubupfura impamvu abana bakoze iriya operasiyo urumva iriya operasiyo yo kugira ngo bashake igihugu cyabo nuko ni gupfura ntabwo urimo kumva icyo ushaka kubwira ubupfura rero ni intambara aho ngaho nawe waba ukabije tubwire ngenda kubaza udusobanuro avuga uti impamvu bakoze biriya ni ubupfura none bagiye mu ntambara tubwire ibintu iyo ababyeyi mwaganiyaga n'ababyeyi bawe abaturanyi bawe abantu bakuze avuga ati ikintu kiranga umunyarwanda ikintu kiranga umuco nyarwanda ni ubupfura babaga bashatse kuvuga iki kwimfura no kumenya agaciro kawe aho ngaho kwifura ni ukumenya agaciro none se agaciro kawe agaciro kawe
agaciro kawe umakamenya fata uvuga umakamenya then ukakarwanira hanyuma zigarwanira niyo mpamvu nyine tunyine abantu bateye nyine none sugira ngo barwanira nyine agaciro kabo gusetsa nuvuga ngo abana bahawe uburere bwo kumva yuko donc bakeneye donc bagomba kubifura hanyuma abana bo bashaka kugarurira igihugu cyabo ifura bashaka kugarurira igihugu cyabo ubufura urumva kandi ndeze ko wanyumvise byatugoye kukumva reka mbaza abandi numve kuko wowe reka nkubwire niba utanyumva urimo numva nabi dufate urugero yego dufate urugero uribuka babatipe bakoze revolution ya 59 uragibuka abo batipe ni ibiki bisobanura ariko urimo kubwira abanyarwanda ntabwo njye ubwira ndakubwira sobanura abo batipe bakoze revolution ya 59 ni bande ushatse kuvuga ni bwira abanyarwanda tobora uvuge mu magambo yabyo ntabwo ari njye ubwira urabwira abanyarwanda akayibanda nyine akayibanda ibyo birimo banga cyo mvuga nuko ibintu bica ku ruhande muri 59 icyo batipe bakoze nicyo n'abatipe bakoze muri 94 ntabwo n'umushaka kubyumva rero ntabwo bagirwa n'umushaka kubyumva turashaka dufashe tubyumve no kuvuga rero bose barangwaga n'ubupfura mu buryo bwabo absolument mu buryo bwabo yes no guharanira uburenganzira bwabo nibyo wavugaga nibwo bupfura mu buryo bwabo mu buryo babyumva reka numve abandi niba bagutegeye wa mugani w'umurundi kuko niharamuka hari ukoze reaction contre ya argument yanjye kabisa umbabare musubize vrema reka numve Amiel Nkuriza ngo ubupfura babigishaga mu aho Gasana Didas yavukiye yakuriye muri Uganda ngo ubupfura no kurwanira uburenganzira bwawe kandi akavuga ati biri ibyo ngibyo ni nabyo ndakoresha amagambo ngo bari batipe bakoresheje muri 59 ngo bakora revolution wowe ubyumva gute icyo kintu cy'umuco nyarwanda ubupfura buhatse kurwanira uburenganzira bwawe gusa cyangwa hari ibindi wakongeraho cyangwa hari ibyo wumva wenda ushaka kuvuga kuri ibi bintu Gasana Didas avuze urakoze Semana yewe nta nkeka ko umuco ari ikintu kigari cyane ku buryo ukuntu wari watangiye ikiganiro wagira ngo tubwire tuze kuvuga ku munsi w'itariki ya mbere w'ukwa munani itariki ya mbere uko ndumva ari umuganura icyo gihe nibwo ababyeyi bacu bizizaga ibintu by'umuco bari barabitwigishije ko ku muganura ku itariki ya mbere w'ukwa munani amasaka azaba yeze nabonaga mama kiriho azana umutsima w'amasaka tukawurya nkabona ndetse bashigishije n'ikigage n'iki turutse mu masaka nuko abeje amasaka menshi bagashyira abandi batabaga barejeje cyane bagaturana amarwa ikigage bagasangira bakisiza umunsi umwe
no mu kiganiro ngo wari kukiganisha nako ndi washaka nkaho ari kukiganisha naho bariya batipu bateye u Rwanda aho ndavuga Gasane yavugaga abo muri 59 bakayibanda yavugaga n'abahutwa ndetse akongeraho nabongeye kubohoza u Rwanda nk'uko bivuga muri 94 abo bantu bose n'abantu barasanira mu Rwanda kugira ngo bagire ubusugire. Gasare yaravuze ko bari bafite umuco ku buryo bwabo, nibyo koko ntabwo twabiga buri muntu wese bafite umuco we, ariko ntekereza ko duhurira ku kintu kimwe twabyanga tutabyemera. Twese dufite umuco umwe, dukunda igihugu cyacu uko byagenda kose, n'abagitera burya ntabwo baba bacyazi no kugira ngo bakirasanire barebe ko cyagira ubusugire. Naho ubundi ikiganiro cyawe ngika ko cyari gishingiye ku munsi w'umuganura ku itariki ya 1 kwa munani, umva hariho watujyana kugira ngo tuvuge ibyahaberaga, uretse ko gerera amaze no kubivuga wenda Boniface yagira icyo atubwira mbere yuko njya kwa Boniface, kuko Gasana Dasi we ibintu byose yabijyanaga muri politike byanze bikunze gusa kurwanira uburenganzira bwawe, ugafata imbunda ugafata amacumu ukagira gute. Wowe hari ikindi kintu uvuze ati ababyeyi bacu ntago bafasha amacumu, nibyo nashaka kugira ngo numve ni Bugande Nyanshungereze aho Gasana Dasi yavukiye agakurira, niba barabibabwiraga yuko ikintu cyo gusangira warugarutse uvuga uti umunsi w'umuganura ni ukwibuka umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda akaba ari ukuvuga ngo abantu bashyiraga hamwe, ukazana icyo wejeje utejeje, mukenga, ikigage cyangwa se ibyo ngibyo, uwo mutsima nyine w'amasaka cyangwa w'uburo, abantu bagahamagara abaturanyi babo, abafite icyo bafite n'abatagifite, bagashyira hamwe bagasangira, bakanywa, bakishima. Ubwo ni ubusabane, ni ugusangira, ni ukumva nuko wowe ibyo ufite wenda biruta iby'undi, bitavuga yuko ugomba kumubona nk'umuntu udakwiye kubaho. Uvuga uti Sembana yaguce mu ijambo gato urambabarira, nuko ntabwo nayibonagamo politike, kuko wabonaga ari abaturage bashaka gusabana, kwerekana ko bariho, kwerekana ko ibyo bejeje bagomba kubisangira n'abandi bakishima, yewe baranabyinaga rwose, byari byiza rwose. Ndetse ndanibuka ko nakuze kuvuga ko ubutegetsi bwa Habyarimana aribwo namenye cyane. Habyarimana uwo munsi w'umuganura numva yarawuhaga konje, ni ukuvuga abaturage barasabanaga bakamenyana, bari basanzwe baziranye, ariko bitari ukumenyana gutya gusuhuzanya bakanasangira. Ntabwo nabibonagamo politiki, ko abaturage ntibari bazi n'iyo politiki ibyo ari byo. Hari abantu bahekana, urwaye bakaza bagafata ingobyi bakamujyana kwa muganga atitaye ku moko. Nta bibazo by'amoko twari tunafite twaraye, ibibazo by'amoko nabibonye nyuma y'inkotanyi, ntabwo mbere yazo ntabwo nigeze kubibona. Byari ibintu byiza rwose, ahubwo nibaza n'icyazizanye urababaza kuko ibyo ntekereza wari umuco mwiza, abaturage bakunda naba, ibindi byakurikiyeho nubwo rero wabihunga. Gasana Dasi yabijyanaga muri ibyo byo kurengera uburenganzira bwa kubuharanira. Wowe ntago uvuga uti ntago bibona muri politike. Burya ibintu byose ni politike, Amiyeri Nkuriza, ni politike sociale. Ibintu byo kubanirana neza, byo guhekerana umurwayi, byo gutumirana, byo gusaranganya ibyo wejeje ngewe ntejeje, Amiyeri Nkuriza, iyo ni politike sociale, ni byiza cyane. Nibyo rero niho dushaka kugira ngo turebe ibyo bintu mu Rwanda byakendereye gute, biracyahari, ese hari uburyo dushobora kongera kubigarura no kubitekerezaho, gufata no mwanya kabitekerezaho. Aho turi mu mahanga twebwe
tukareba noneho n'abavandimwe bacu twasizeyo bari mu Rwanda uko byifashe, nabyo biradufasha kugira ngo tubungabunge ibyo byiza abakurambere bacu bari bifitemo, bari bashyigikiye. Turebe se birashoboka cyangwa byataye igihe. Tarisisi icyo wari uvuze gikomeye kitarancika nuko wari uvuze uti ibyo bintu bizagaruka. Ubu ngubu ubutegetsi bw'inkotanyi nubwo nari buvuze ngo niki cyazizanye, iryo jambo ndarisubiranye. Noneho bashyizeho minisiteri y'umuco, ni ukuvuga ko umuco n'ubundi wari usanzweho babonye ko ari ngombwa, baravuga bati noneho reka dushyire bashyizeho minisiteri y'ubumwe. Ubumwe ariko ujyana n'umuco. Aha, niho nashakaga kureba nyine ntangira n'ikiganiro navugaga ntize minisiteri y'umuco buriya ntago yahuzwa n'ubwo bumwe, cyangwa se ubumwe bukaba ahubwo ari agashami k'iyo minisiteri y'umuco. Icyo twagombye kwizera ko ibyo twabagamo byiza byatumaga abantu basabana, bahura, bagasangira byose, bikaba bigiye kugaruka. Niko ngewe nizera ko iriya minisiteri izatereta ikavuga iti hari indangagaciro yacu twatakaje twifuza ko yagaruka. Nizere ko n'umuntu waza iyo minisiteri azagendera ku iyo ndangagaciro. Tukiri aho ngaho reka mbanze nkubaza akabazo hanyuma njye kwa Boniface Hategekimana. Amiel Nkuriza, mu Rwanda n'ubundi kuva kera na kare n'ubu ngubu irahari, hari minisiteri y'umuco na siporo. Kuba bashyizeho ngo minisiteri y'ubumwe, kuri wowe usanga ije gukora iki, kandi umaje kwerekana yuko umuco ubumwe buri muri uwo muco warangaga abanyarwanda bagombye gukomeraho? Urakoze. Minisiteri y'ubumwe afite ari muri 1994 irimo kurangira, nigeze ngurana inyumba njya kwigendera inyumba burya yari akira abantu bose. Yayoboraga ikintu cyitwa komisiyo ya reconciliation nationale, ubwiyunge, komisiyo y'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Jenoside yari imaze kuba irangiye, noneho uyishyiraho iyo komisiyo nuko babonaga ko abanyarwanda bagishyamiranye, bagombaga kubana uko byagenda kose, cyane cyane ko bari bamaze kwicana. Byari ibintu byiza. Noneho nyuma y'imyaka 27 kuba noneho iyo komisiyo isa naho itakiriho, noneho bakaba bavuga bati komisiyo twari twarashyizeho ntihagije, reka dushyiraho minisiteri. Minisiteri ni ikintu cyavuze, tuvuga ngo ni institution izatereta ibyo bintu byose, izareba kuko niba ubwo bumwe, uwo muco, indangagaciro zacu zigendera ku bumwe bw'abanyarwanda, hari umuntu zaba zarahungabanye. None se minisiteri y'umuco bizabangikana? Ntabwo bwiza uko bizagera. Ndagira ngo wowe udukorere amasesengura. Urabona ubumwe batabushyira wenda muri departement, sinzi ibyo nakwita agace ka minisiteri y'umuco? Nge niko ndimo kubyumva. Burya bashyiraho organigramme ya minisiteri, burya bafite ukuntu babigeza, ntabwo nzi cyane niba babifite, ariko twebwe turimo gusesengura tukareba tuti nkuko wari umaje kubitunga agatoki uvuga uti umuco nyarwanda warangwaga n'ubwo busabane, n'uko gutumirana, n'uko gushyira hamwe ubwo bumwe. None gushyiraho rero minisiteri ebyiri, imwe ikaba ari umuco, ni ikintu kigari cyane, hakazamo noneho na minisiteri y'ubumwe. Ni ukuvuga ubutubije ya minisiteri y'umuco, ni ukuvuga hari akantu buyivanyeho. Ushaka kuvuga ngo mwebwe mu muco ntimuzarebe ubwo bumwe bw'abanyarwanda? Kumva hariho minisiteri y'umuco na siporo. Yego. Keka ko icyo gihe iyo yizaba itaye wenda agaciro, cyangwa wenda bazayikubira mu kintu kimwe, bavuga bati dushyizeho minisiteri wenda uwo muco, uwo bumwe bavugaga bukaba bwakwinjira muri iyo minisiteri y'umuco, ikaba minisiteri. Noneho haba hasigaye wenda departement ya siporo, bakareba ahandi bayegeka, ntibibe ngombwa ko ziba minisiteri. Yewe niko nkeka kuko hari za organigramme za minisiteri akenshi hari igihe hari za departement ziba absolument zigomba kuzuzanya,
sans toutefois ko za minisiteri zigenda zigongana ku nshingano zenda zisa naho zigira icyo zipfana n'ubu ariko bizajya. reka numve Boniface Hategekimana navuze yuko aho ukomoka hariya za Giti mwiziritseho amateka, hanyuma nkosora ntago nakosoye nakunganiye yuko ahubwo abami bashyingurwaga hariya za Rutare atari Kigeli wenyine gusa, hari n'abami Mutara. Nakunganiraga kuko wari wakibagiwe hari nkeka kubiza ibyo. Ndagira ngo nkubaze kuri wowe mbere yuko tubwira ibyerekeranye n'uwo muco nyarwanda nyine bijyanye ku bami, wenda uko wabyumvise uko wakuriye hariya n'ibigabiro byawo wabonye, nkubaze nk'ibintu iwanyu mu Buganza ahangaho cyane cyane Ubuganza bw'amajyaruguru bijyanye n'umuco wibuka wabonye n'amaso yawe cyangwa wanakoze ababyeyi bawe bakoze cyangwa abakuru bawe bakoze byarangaga nk'umuco nyarwanda ni nk'ibihe? Boniface Hategekimana. Urakoze Semana, urakoze cyane ku byerekeranye n'umuco. Ndabanza twagombye kubanza kumva umuco ni iki. Umuco muri rusange urangwa n'ururimi, ukarangwa n'idini, hanyuma ukongeraho ibyo mu gifaransa bita mode de vie, uburyo bwo abantu babayeho, donc imibereho y'abantu. Iyo uvuze idini uba ushatse kuvuga iki ibyo? Nshobora gutanga ingero. Yego. Urabona mfata urugero rw'ibi bihugu by'i Burayi tubamo. Ari Gasana, ari Amieri, nawe igihugu urimo, nanjye hano mba mu Bufaransa. Urabona buri gihugu gifite ururimi rwaho, urumva gakondo, ibyo nakwita gakondo. Ikiro nicyo kiranga umuco. Mu Bufaransa bavuga Igifaransa, urumva. Donc igihugu cy'Ubufaransa umuco wabo ni Igifaransa, idini yabo ikaba Gatolika, urumva. Wajya mu mibereho yabo, uko babaho, uko bambara, ukabona uko barya. Amieri mu kanya yabaye ati nyaruka kaza hano mu Bufaransa ati ni umuvinyo, urumva nyine nka vin yo mu Bufaransa cyangwa champagne. Urumva ko ibyo ni ibintu biranga nyine igihugu. Ubwo tuje rero, ubwo hari imyambarire, hari ukubyina. Ubwo ndashaka kugira ngo mbihuze noneho tujye iwacu mu Rwanda. Umuco nyarwanda, umuco nyarwanda ikiwuranga ni iki? Kugira ngo umuntu naba ari mu nzira agenda bamutandukanye n'umunyekongo n'umutanzania cyangwa se n'umugande. Burya abarundi bo tujya guhuza umuco, biragorana cyane kugira ngo bawutandukanye. Umuco nyarwanda rero urangwa n'iki? Icya mbere ni ururimi. Mu Kinyarwanda ni Ikinyarwanda. Tukagira n'amahirwe twese tukaba tuvuga Ikinyarwanda. Ntago wavuga ngo akarere k'amajyaruguru, Burasirazuba cyangwa Amajyepfo cyangwa Hengo bavuga ururimi rwabo. Nicyo cyiza twagombye no kwishimira. Mu kanya Didasi yavuga ati asobanura nyine ibyo by'umuco, wari umubajije ikibazo nyine niba kunyihangana ntabwo nzi ko yavukiye hanze, ariko wari umubajije ikibazo aho yavukiye agakurira niba barabigishaga umuco mu nkambi Shungerezi. Ariko nge navuga ko ikintu cyashimije nuko numvise turi kuganira mu Kinyarwanda nubwo yavukiye hanze. Icyo kintu nicyo cyiza twagombye kwishimira. Wavukira hanze, aho wavukira hose, ariko kuba avuga Ikinyarwanda bituma wumva ko afite nyine iyo nkomoko yo mu Rwanda. Icyo kintu nicyo nagira ngo mvuge.
tugiye ku by'idini rero mu Rwanda twebwe mu muco nyarwanda biragoranye twari dufite idini kera mbere y'umwaduko w'abazungu uziko abanyarwanda basengaga Ryangombe bambazaga Imana ariko bakaba bazi ko hari ikibahuza n'Imana donc idini bitagiye Ryangombe donc birabakoraga byo kubandwa urumva nabyo ni imigenzereze cyo bita rite mu gifaransa ibyo nabyo byarangaga umuco nyarwanda twagera rero mu mibereho y'abanyarwanda tukiri aho ngaho ubu ngubu ko hisobetsemo n'abayisilamu hakaba hisobetsemo n'abakatolika n'abaporoso none twavuga ku byerekeranye n'idini abanyarwanda baracyafite idini cyangwa byarasobekeranye wabisobanura gute urakoze cyane ubwenda nari ngiye kujya nari nkomeje ntasobanuye neza aho ngaho kuko nari ntangiye mvuga inti mbere y'umwaduko w'abazungu abanyarwanda ntabwo twavuga ko nta dini twagiraga imyemerere wiya idini bivuga imyemerere twari tuzi ko Imana ibaho mu banyarwanda u Rwanda mu muco nyarwanda ntabwo bavuga ko tutari tuzi ko Imana ibaho iyo urebye n'amazina mbo mpere ku byanjye hategeka Imana wumva harimo Imana hari ba Ndahayo Nduwayezu Habyarimana donc Imana igenda Nduwayezu ariko urumva ko hajemo Yezu abanyarwanda ntabwo bari bazi Yezu ariko biri mu idini dini nshyashya impamvu rero nabivuze ngo ni imbere y'umwaduko w'abazungu nuko aho wari ugeze ngo haje abayisilamu hazi iki nuko ku mwaduko w'abazungu nibwo uwo muco nyarwanda w'idini werekeye ku idini watakaye kuko abazungu baje bigisha ko ngo iby'abanyarwanda basenga ari shitani donc bitajyanye donc ubu nibyo bigishaga ibyo bya Yezu donc idini ya Yezu yo umukirisitu urumva donc ibyo kwigisha ibya gikirisitu ubwo ndirinda kujya mo cyane kugira ngo hatagira untera ibuye yego abantu basenga cyane kugira ngo numvishe ko mu muco wari gutera Bwana Boniface ntago wamwamerera Gasana muvandimwe biterwa n'ingufu yaba afite ashobora kugutera ikibuye cya kindi kinini cyangwa ntabwo nkomeretsa nuko afite urashaka gukora projection urimo urashaka gukora projection ya culture Rwanda impamvu witwa izina hari impamvu waryiswe sibyo hari impamvu gusuzina biswe hari impamvu ubona amazina ya Habyarimana hari impamvu wumva Habanimana Hakuzumure Hakizimana ayo mazina y'Imana hari impamvu yabyo hari impamvu ubu hari impamvu nkavuga nti hari n'impamvu witwa Gasana undi akitwa Kagame undi akitwa Kayumba tubwire rero utubwire ngaho munyuriremo kugira ngo umuhe akanya akomeze ntabwo ngewe nshaka kwemerera umuntu kugira ngo adefinise kiritire yacu ayirebera muri mbone yuko wabibona nuko mbyumva ute we tubwira uko ubyumva ariko nawe umureke atubwira uko abyumva ntabwo birashoboka ikiganiro ni uko mbyumva ute point of view wowe uko ubyumva nawe atubwira uko abyumva reka nkubaze
ushobora kwibaza uti mu myaka iyo wavukiyemo mwese satipera muvuka wowe n'abadumura mu cyasi cyose mwese babitaga basemana nyine barabaragiza imana urumva muragizwa imana semana ushobora nagasana mushobora kunyihanganira gato yenda nkagira icyo mvugaho aho ngaho gasana mbo unyihanganire kuko ngiye nari ndimo nsobanura ibyerekeranye n'umuco nyarwanda nsubiza ikibazo aho navugaga rero ngo ntihagire untera ibuye ntago ninjiraga mu amazina y'ikinyarwanda tuzi uko atangwa turabizi njyaho nashaka kwerekana ko imana mu muco nyarwanda wari ufitemo umwanya ariko ikaba icyo abanyarwanda bakunda n'ubu kandi barabivuga icyo bakunda kwita ngo imana y'u Rwanda byumva atari ubwambo bwuje icyo kintu iby'amazina tubyihorere iby'amazina byo ni ibindi ubwo byasaba ikindi kiganiro njyaho nashaka kwerekana ko hari ibintu bitatu biranga umuco ibyo bintu bitatu nashaka kwerekana ko n'iwacu mu Rwanda byari bihari hari ibigihari nk'ururimi hari iby'idini byo niho naringeze nshaka kumvisha donc twari dufite idini donc ya kinyarwanda ariko abazungu baziye bashaka kwerekana ko iyo dini yo ntago ijyanye n'iya gikristo bo baje bigisha naho naringiye kugera amazina navugaga ni ingero natanga nshaka kumvisha ko imana mu muco w'u Rwanda yari ifite mu mwanya amen naho nashaka kugera amen unyihanganiye nakomeza gato nkarangiza igitekerezo cyanjye ubwo twakomeza nyuma nuko noneho hari n'imibereho rero imibereho mu kanya nari ntanze urugero mvuga n'abafaransa iyo umufaransa hano afata icyo bita baguette umugati mu gitondo hano za boulangerie donc ni ikintu mu muco wabo nyine yawufashe mu ntoki ni nk'umunyarwanda twese twabyirutse ni nk'umunyarwanda ufite ikijumba umunyarwanda udafite ibijumba iwe mu rugo aba yumva abana inzara mbese igiye kuruzamo urumva rero ko natwe mu mibereho yacu y'abanyarwanda twari dufite uko tubaho hari kubyina ibyo bita gushayaya hari umudiho bikinimba ibyo byose ni ibintu biranga birya mu muco w'u Rwanda donc umuco nyarwanda hari imirire mu kanya hari bogo byari bijyanye n'ibyo bita ngo valeur socio-culturelle ibintu by'indangagaciro iyo ugiye muri ibyo by'indangagaciro nabyo biranga uwo muco w'u Rwanda nk'ubu barakubwira mu kinyarwanda bati uyu muntu ni inyangamugayo ubwo ndakwinjira niho urabona nk'umuntu ukoze nabi ugire nabi undi bati uyu muntu ntabwo ari inyangamugayo urumva ibyo bintu byari bikazamo noneho n'ibi twavugaga bijyanye no gusangira bizana nyine by'umuganura urumva byose ni ibintu byinjira muri iyo ndangagaciro n'indangamuco by'ikinyarwanda by'umunyarwanda urumva rero ko abanyarwanda natwe twari kandi dufite n'umuco ahubwo twagombye ubwo niho ngiye kurangiriza twagombye gukomeraho kuko nge ku giti cyanjye mbona ari umuco mwiza yewe nta n'indi mico yiruta uretse ko hari igihe nk'ubu tujya hanze ugasanga tuzanye imico y'ahandi dushaka kuyisumbisha iwacu ubwo naho nagira ngo ndangirize gatoya murakoze
ikindi nshobora kongeraho kukunganiraho hari n'imitekerereze uburyo abantu babaho imibereho y'abantu ariko bijyana ndetse n'ukuntu abantu batekereza ko abantu nyine ibyo wavugaga umuntu yabihinira aho ngaho ibyo by'imyemerere iby'idini ukuntu abantu batekereza Imana ukuntu batekereza ubuzima ukuntu batekereza hirya y'ubuzima kwibaza ibibazo bikomereye umuntu kuri iyi si biterwa n'iki bituruka hehe bikemurwa gute umuntu abifitemo uruhe ruhare ibyo twita nyine imitekerereze cyangwa conception philosophique et théologique ibyo ngibyo abanyarwanda nabyo bari babifite kandi nabyo biri mu biranga nyine umuco atari kuvuga nyarwanda gusa ahariho hose. Reka none nkubaza akabazo k'amatsiko Boniface Hategekimana mbere yuko njya kure ko noneho wari umaje kudoma gatoki ukavuga ati ibyerekeranye n'imyemerere ibyerekeranye n'idini mu Rwanda byarahindutse ubu ngubu ni ukuvuga rero yuko dusigaranye uburyo abantu babaho nabyo kandi wabonye ko byahindutse ntago ariko abantu kera babaga ntago ariko bakibaho hanyuma n'imyemerere nyine ibyo by'idini nabyo byarahindutse hari isilamu hari abakatolika hari abaporoso hari ababudiste hari iki byose ubu twavuga yuko umuco nyarwanda ugifite cya gicaniro abantu bashobora kuvomaho indangagaciro zishobora kubafasha kugira bwa bumwe. ubumwe nyine burajya muri ibi nabivugaga by'imibereho y'uburyo abanyarwanda babaho uburyo abantu babaho iyo urebye ukuntu abanyarwanda babaho babanye basangira bashyingirana ubwo ntabwo urugero mu Rwanda uzi ko udashobora kugenda ngo ufate umukobwa wo kwa kanaka udatanze inkwano. Hari mu bindi bihugu bitabaho bagenda bagafata umukobwa ntibagire icyo batanga bakavuga ngo basabye gusa. Iyo urebye imyambarire y'abanyarwanda biriya byo gukenyera umuntu akaba afite umukenyero n'umwitero ngiye ndibuka kera nka ba papa ba sogokuru yabaga afite imyenda bitaga imishanana akawukenyera undi akawitera akaba yarimbye yashyizeho n'ishati ye y'umweru cyangwa se y'amabara agataha ubukwe ahantu cyangwa mu minsi mikuru ikomeye kandi n'ubu nabonye byaragarutse wabonye ko ni urugero nk'iyo bagiye kwita ingagi wabonye abantu iyo bakenyeye ukuntu baba baberewe. Ibyo rero nabyo ni ibintu twagombye kureba ko ntabwo twavuga ngo umuco nyarwanda warazimye burundu ariko nanone tutagomba kujya hariya ngo twirare tuvuge ngo ni ibyo kubera ko hari amadini nyine aza nk'ibyo wari uvuze isilamu ugasanga bo baraje ahubwo bimpaye ikindi gitekerezo. Iyo urebye abayisilamu mu Rwanda bambara gute bambara nk'abayisilamu bo muri Arabie Saoudite urumva biriya bubaka za mosque imisigiti donc urabona iriya ntago ari imico y'iwacu urumva. Urebye uko amazu y'iwacu yabaga yubatse ya kinyarwanda yo twita ngo ni inzu ya kinyarwanda ntabwo yabaga yubatse yenda twashoboraga iyo abo banyamadini bataza ngo bazane n'imico yaho iwabo imyemerere imyubakire nka kiliziya cyangwa se izo imisigiti yenda hari ukuntu twari ntabwo navuga ko umuco wacu utari gukura ngo tujye twubaka inzu zigezweho za kijyambere ariko zubatswe nko bya kinyarwanda. Ntabwo urugero muzarebe nko muri biriya bihugu byo muri Aziya nka za Vietnam mu Bushinwa nabo batangiye abakira mondialisation nyine batangiye nabo kubaka ibitaje bigize ariko baracyafite ya mazu yabo ya kera ubona rwose cyangwa mu Buyapani ubona bafite uburyo bwabo basenga kandi bubatse insengero zabo.
hari ibintu yenda umuntu ashobora kuvuga byarangaga umuco w'u Rwanda abantu bakavuga ati no ibyo bintu twabigarukamo nk'ibyo guterekera kuraguza ibiki byose abantu bakavuga bati no ibyo niho navuga ntihatagira untera ibuye kuko abantu baravuga ati no twabaye abakirisitu ibindi ni ibishitani nta kubyumva ariko urabona nawe se usanga ari ibishitani koko oya singuke twe kujya muri iyo deba kuko byasaba urabihunga uranga kwiteranya nta nubwo ari ukubihunga cyangwa kwiteranya ni ukugira ngo hatagira unyumva nabi nyine akaba ati we ni umuhakanyi cyangwa se ushyigikiye ibi ntabyo urumva icyo nshaka kwerekana tugume ku muco wacu nyine ndi gusobanura uko umuco wacu wari uteye ubwo abari kutwumva nibo bavuga bati buriya se ibyo avuga byakomeza cyangwa se ubwo icyo gihe abazaduha komantere inyuma bumva iki kiganiro nibo bazavuga bati aho nashaka kuvuga ni donc urabona niba bubaka iyo misigiti izo za kiliziya insengero ziriho iminara ziriho imisaraba kera mu kinyarwanda iyo bagiraga bavuga ngo ni indaro ahantu bajyaga nyine guterekerera bavuga ko ari indaro donc urumva rero ibyo byose ni ibintu byarangaga nyine gusenga kw'abanyarwanda muri uwo muco wa kinyarwanda nibyo nashaka kwerekana ubu uyu munsi uzanye ibyo bintu hari abantu babyemera n'abatabyemera ubwo ntabwo ndumva atari cyo cyaba ari ikiganiro turiho gusa njye nagira ngo nerekane ko umuco wacu umuco wa kinyarwanda nawo ufite icyo nakwita ubukungu hari ibintu byiza birimo twagombye kwigiraho tutagombye kuwujugunya burundu ngo imico ya kera cyangwa se n'iya kinyarwanda ntabwo igezweho kuko usanga tugenda tuvuga ngo ibigezweho ni ibituruka ahandi kandi ibyo bituruka ahandi nabo ni imico nyine ibivuye ahandi nk'uko babivuga imico y'ahandi niyo usanga dukurikira ndumva rero ari aho nagarukira nsobanura iby'umuco ndetse haba hari ufite ikindi kibazo akambaza nta kibazo turi mu kiganiro Amiel Nkuriza Gasani Dasi hari ufite ikibazo kuri byo Boniface Hategekimana yaramaje gusobanura bwanasema na mbere yo kwenda Gasana avuga kuko n'akantu gato nagira ngo nongereho umuco wacu ni ikintu gikomeye kuko kuwucikaho nkeka ko biragoye rwose kuko ni n'umuco utandukanye n'indi mico ufite za particularite zawo ku buryo kubirengaho no kuzana iby'ubu ngubu biragoye ni ukubangamira indangagaciro Boniface yari yibagiwe ko no gucyuza umugeni umukwe yagombaga kubamba umugeni yagombaga kuza ateza urugori ntazo tukibona uyu munsi umugeni yabozaga kwa nyirasenge akamwigisha ukuntu yazajya aryama akamenya niba yanaciye n'imyeyo akamenya iyo yabaga atarabikoze byabaga ibibazo birakomeye mu muryango byatumaga ingo zinasenyuka ubu bisa naho kiliziya yaciye kirazira n'abana bacu bavukira muri ubu burayi ibyo byose bamenye bahura na nyirasenge ubaheye ni ibibazo ni ukuvuga ngo uwo muco nagira ngo ntunganire gusa Boniface ku muco wacu ari mugari umuco ni mugari yavuze ibinini yavuze ibintu byinshi ariko kubyirengagiza biragoye twari twavuze rero mu by'umuganura ko abaturage bahuraga byari byiza kugira ngo birengeho uyu munsi biba bikiriho ni ibintu twagombye guha agaciro kanakomeye rwose mfite utubazo tubiri akabazo ka mbere ndakabaza Amiel Nkuriza akandi ka kabiri ndakabaza Boniface na Didas Gasana akabazo ka mbere nshaka kubaza Amiel Nkuriza
nubwo dufite umuco nyarwanda ariko buri karere kagiye gafite ibintu byihariye. Amiel Nkuriza ukomoka mu Nduga, hanyuma Boniface mu Buganza, nanjye nkomoka mu Buganza, hanyuma noneho Gasana Didasi yakuriye Nshungereza ariko sinzi ubaho yibona kurusha ahandi mu Rwanda. Hari abandi bakomoka hariya wenda mu Buberuka, bakomoka hirya no hino, ndavuga turere twa kera mbere y'umwaduko w'abazungu. Aho hantu hose nubwo dufite ururimi rumwe rw'ikinyarwanda, hari amagambo ngira ngo mwagiye mukurikirana ibiganiro nagiye nkora n'abantu batandukanye, hari nk'ibyo nakoranye na Aloyize Urikebesha, ambwira ukuntu yahuye n'ikibazo igihe yakoraga kuri radiyo Rwanda, agiye mu gace ko mu Rukiga hariya niba ntibeshye za Bungwe, hanyuma noneho agiye gutangizaho ikiganiro, avuze haza umugabo avuga mu rurimi undi ntiyashobora kumenya ibyo ari byo. Bafite uburyo bwabo bavuga, ariko we yavuga ikinyarwanda bakabivuga. Nabaye muri Butare cyane cyane ahitwa Igishamvu, nabo bafite ibintu byinshi bavuga, ku buryo nko kuvuga ibishyimbo bavuga ibiharage cyangwa amaharage, kuvuga hari n'ibindi bagiye bavuga bitandukanye n'iby'iwacu, ndetse n'uburyo bwo kubaho n'uburyo bwo kurya ndetse no kwitwara no kwambara ugasanga biratandukanye. Ibyo kandi nkabibona n'Igitarama nyine mu Nduga, nabo bafite uburyo bwabo bwo kuvuga, uburyo bwabo bwo kubaho, uburyo bwabo ndetse n'ibyo byo guhinga. Ahambere nabonye babaga ari Ijumba ni mu Nduga, za Gitarama iwacu ni Kizira, nabonaga ari Kizira, n'ubu ngubu sinzi niba bikizira. Wagenda hirya no hino hose aho ngaho za Burehe za he hose ugasanga biratandukanye. Ndashaka kubaza ikibazo Amiel Nkuriza, nubwo dufite umuco umwe w'Abanyarwanda, harimo urwo rurimi, imyemerere, imyitwarire, imibereho ndetse n'imitekerereze, usanga tudafite icyo nakwita icyo kintu twumva ko ari umuco umwe, ariko ngewe nsanga atari n'umuco umwe, ahubwo dufite imico myinshi. Hakaba hari ikintu duhuriyeho, abantu bize iby'imibare, akaba ari lo diagramme, les éléments, no kuvuga bimwe usanga duhuje n'ibindi tudahuje. Ubibona gute? Ese ntabwo ari ikintu abantu bagombye guha agaciro kurusha yuko abantu bajya muri icyo kintu cy'ikivunge kimwe ngo dufite umuco umwe, dufite ururimi rumwe, dufite imyemerere imwe, kandi ugiye gusesengura Abanyarwanda uko babaho, wenda ari nabyo biteza n'izi mvuru zo kwicana, zo kurebana ikijisho, by'uturere n'iki byose, ugasanga wenda abantu bagiye babungabunga umuco w'iwabo mu Nduga, wo mu Buganza, wo mu Ndorwa, bahehe hose, ugasanga mu Gisaka. Ubyumva gute Amiel Nkuriza? Sema buretse sema ndagusaba ijambo. Yego, ndagusaba ijambo kandi Nkuriza nyemerere gatoya mucya mu ijambo. Urumva hariya abantu b'Icyangugu bafite ururimi rwabo, amashi. Ibyo ngibyo umaze kubimenya, kuki wigora wisobanura? Ntabwo nigora nisobanura, ariko ndabaza ikibazo kinsubize, ufatanye na Amiel Nkuriza Gasana Didasi. Ndakeka yuko afite urumva arega part of all u Rwanda, leta y'u Rwanda yaje kuba gute? Ibyo nibyo ukwiye kubanza tugatekereza. Leta
leta nk'u Rwanda yaje kuvuga gutya uri mu Bubiligi uvuga ururimi ntumva, hanyuma ukambwira ngo dufite ururimi rumwe rero twumusetsa murasetsa hari umutipe. Ntabwo urimo gusubiza ikibazo, nawe urimo kubaza, ahubwo reka twumva Amiel Nkuriza uko ari budusubize. ngende kubwira yuko ntabwo ibintu kuvuga ngo turi bamwe ntibyakunda. Turi bamwe muri encadrement juridique yuko twaba abantu bamwe b'abanyarwanda, ariko ntabwo turi bamwe muri encadrement ya ntuza ya culture y'umuco. ntibyakunda ariko birakunda. Reka nguhe urugero rufatika gasa na Didasi. Hano mba mu Busuwisi hari igice bavuga igifaransa, hakaba n'igice bavuga ikidage, n'igice bavuga igitaliyane, ariko bafite n'uburyo bwabo babaho. Uyu barebye mu mitekerereze bose bafite uburyo batekereza. Hari abatekereza babanje kwitonda, hari n'abahita bakubwira gutya ako kanya, hari n'abandi bajya hagati na hato. N'imyambarire ndetse n'imikorere yabo iratandukanye, ariko bakaba bafite ikintu kimwe bahuriyeho, bakavuga ati dufite umuco w'Abasuwisi umeze gutya, ibindi mufite ni particularity. Iwacu kugira bitashoboka Didasi. nuko bitashoboka nuko twariyanye. Icyo ntabwo ari igisubizo, kuko twaryanye biturutse hehe nyine, kuki abandi bo bataryana? abandi nk'abandi bwose avuga iki? Abandi nk'abandi nguhaye urugero mu Basuwisi. ariko turamutse tugize nka nuza nka development y'ukuntu twabaho nk'ukuntu Abasuwisi baho, byakunda vraiment, byakunda kabisa. Urabizi ko natanze iyo argument, mvuga nti turebe ukuntu u Rwanda twarebera ukuntu Ubusuwisi buyoboye. Urabyibuka ko niko bwenge bwanjye. hanyuma donc dufite umuntu bita Hategekimana utekereza yuko yakora argument yuko u Rwanda rwayoborwa, donc arashaka gufata modo ya Swiss akayizana mu Rwanda. Ntibyakunda. hanyuma ukagirana na Nkuriza aho urambeshya, ariko Gasana ntabwo nigeze mvuga gutyo. Sorry nakumvise nabi. Ntabwo nigeze mvuga gutyo, sinzi ko nabyita ko wanyumvise nabi kandi ntabivuze. Ntabwo nigeze mbivuga gutyo. Ntabwo nigeze mvuga ko umuco w'Ubusuwisi waza akaba ari utuwe u Rwanda, akaba ariwo dukoresha. Ntabwo nigeze mbivuga gutyo. I'm so sorry. Sema ubwo ijambo ndegusubije. Reka Gasana ndumva, reka twumve igisubizo Amiel Nkuriza aduha. Amiel Nkuriza, ku kibazo nabazaga navugaga nti nubwo dufite icyo kintu kiri hejuru y'ibindi byose, twumvikana ikinyarwanda abantu bakacyumva, ariko buri gace kagiye gafite ururimi rwako, uburyo bwo kubaho, uburyo bwo gutekereza, uburyo bwo kugera. Akaba ariho navugaga nti ese ibyo ngibyo si ubukungu bushobora gutuma na bwa bumwe ku buryo bw'igihugu cyose national bushobora kugerwaho, ariko abantu bakaba bakwisanzura mu gace k'iwabo, uko iwanyu murya, uko mutekereza, uko mwambara, uko mugira gute. Ntabwo ari ubukungu abanyarwanda bapfukiranye, ahubwo bakajya muri cya kigare kitoroha twose mu Rwabayanga. Amiel Nkuriza. Murakoze Semana. Nanone kuri icyo kibazo nuko
ofete nuko hari ibiganiro byahise yibuka twagize na Gasana yarabyibukije avuga ibintu bya federalisme uwajya aho ngo mu Busuwisi twasangaga ariyo modele y'ukuntu wenda tugize imana bikagera n'iwacu byari bihuje nanone gatoya nuko uduce tw'u Rwanda dufite umuco utandukanye cyane cyane ku ururimi ugeze mu Ruhengeri usanga bivugira ururimi rwabo bagore ku rurimi na za byumba bafite mbwenu na za byumba ni igihugu cyose ntabwo hanyuma na bya bindi ntuzabona ifasi Hategekimana yavugaga ibyerekeranye n'ukuntu abantu babayeho bafite uburyo babayeho n'ukuntu barya bitandukanye n'ibyo mu tundi duce imibereho n'imitekerereze nabyo biba bitandukanye ntago ntekereza nk'uko umunyenduga w'iwanyu atekereza oya doko ntekereza ko ibyo bintu urwo ruvangitiranye rw'umuco ni ubukirisi tudirishese nuko abantu bagombye guhuza n'icyo rwagombye kugira icyo bidutangaho kuko twese duhurira ku kintu wavuga ikigenduga wavuga igikigo wavuga ikiganza wavuga ikinyabyumba za mbwenu byose ni mu Rwanda iyo mico ihuje ntihagire uhora undi ko avuga ururimi rugoretse cyangwa nta no kurugoreka kuhari kuko burya mu karere k'amajyaruguru iyo abagenduga ndavuga iwacu Gitarama iyo tuvuze baravuga ngo bakaba ngo bavuga ikigenduga n'iki byose ariko mu by'ukuri ntabwo byagombye kuba ikibazo ahubwo kuko wari ubivuze uwo muco wacu w'indimi imyumvire uko dutekereza ntabwo byagombye kudutanya ahubwo byagombye kuba ikintu cy'ubukire duhuriraho twese noneho tugahurira noneho kuri ya ndangagaciro rusange yitwa umunyarwanda ni ikintu gikomeye numva rero nta cyatuma iyo mico itandukanye igendeye ku rurimi uko tubaho uko turya uko tugenda uko twambara uko tubyina mu Ruhengeri hari za groupe choc za groupe d'animation bwa Habyarimana hari abantu groupe choc yitwaga yo muri commune Gatoni yari abantu kabisa bahoraga baba mbere kubera kumenya gukubita umutiro abagore baba n'abagabo bro wagera groupe d'animation z'abantu baturuka za Nduga ugasanga byabaye nk'ibyo mu Nkotanyi uyu munsi byo gushaya yanize ukuvuga ngo uwo muco yaba gushaya yaba gukubita ikidimba yaba icyo kigerwa yaba icyo kigano za mbwenu c'est notre richesse ibintu twagombye guhuriraho twese tukanabikunda ndetse tukagira n'ikintu cyo kuvuga tuti biduteye amatsiko ibi bintu twabyubaka dute ntacyo bibangamiyeho na gitoya ku muco wacu witwa umuco w'umunyarwanda Amiel Nkuriza kuri icyo kibazo ndacyakubaza ikibazo cyanjye ese kudukuriye ari mu myaka ndetse no mu byerekeranye n'amateka wabonye byinshi ntabwo icyo kintu ingoma uko zagiye zisimburana mu Rwanda ubwo ndavuga ku ngoma za Repubulika icyo kintu ntabwo bagiye bakirengagiza n'ubu ntibakikirengagiza kukirengagiza sinzi niba barakirengagije kuko ahubwo abayobozi ahubwo bagendaga bafata ubutegetsi bagendaga bacyuririraho ni ukuvuga bw'ubutegetsi bw'abajura bwa Habyarimana ubw'Induga nyine bwari bufite teoloji yabwo yo gukora poromosiyo y'abanyenduga cyangwa iki noneho ubutegetsi bw'abakigana bwo bugiye buporomotinga abantu bo mu karere kabo n'ururimi rwabo rugira imbaraga muri za administration centrale irakunze kubivuga ugasanga aho unyuze hose ni uzicondico ubundi kibaho nta n'umukino watirika kuyivuga mu butegetsi bwa Kagame bwahita bumuca umutwe ni ukuvuga ibyo bintu habaye ihangana nibyo rishingiye ku muco ushingiye ku karere ibyo byagiye bibaho bitewe n'ubuyobozi byakwita bubi kuko ntabwo umuyobozi yagombye kwitwaza ko abo bavuga batya
kugira ngo wenda abone uko afavoriza abantu b'iwabo. Ibyo ntabwo ngewe byemera, byagombye guhinduka uko bimeze. Niko nabibonye iryo hangana ryari ririmo. Iryo hangana ryari ririmo ingoma zose uko zasimburanye n'ubu ngubu yiriho, wenda turashobora kubikubitaho imboni, zagiye zikandamiza ahandi. Urumva nyine Nduga ni naho ntekereza yuko ibintu abantu bakunze kubishyira muri politike bakavuga ngo hari clivage, ngo hari guhangana hagati y'abanyenduga n'abakiga. Naho ngaho bituruka kubera yuko batahaye amahirwe ubwo bukungu buturuka mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyepfo, hose ngo bigende bihabwa agaciro. Ahubwo abantu bari ku ngoma nyine nk'uko Amiyeri Nkurizo ubivuze, bakagenda baha agaciro uwo muco w'iwabo, imitekerereze y'iwabo n'iki byose, abandi bakagenda babamira bunguri. Niko ngiye mbitekereza, niko mbyumva ikiganiro, nuko mbyumva. Reka mbaze noneho Boniface, wowe kuri icyo gitekerezo ugitekerezaho iki? Hanyuma noneho akandi kabazo gakubiyeho kugira ngo tuve no kuri iyi ngingo, ko hari ukomoka ariho mumbabarire, uko ariho habaga nyine aho ibya bindi by'abami twavugaga ba Kigeli na ba Mutara, nubwo wenda utabijijikiyeho cyane cyangwa ubijijikiyeho, byagenze gute kugira ngo n'ubwami nyine, duhere ku by'ubwami, niba hari ikintu biziho, ubutegetsi buva aho ngaho iwanyu bujye i Nyanza? Kuko iyo bavuze ibwami mu mutwe w'umunyarwanda w'iki gihe, nanjye iyo bavuze ngo agiye ibwami, ndetse na papa ibyo yajyaga avuga ni Nyanza. Byagenze gute kugira ngo iyo habeho iyo decalage? Ubitekereza gute kuri icyo kintu, iyo clivage y'Abanduga na Rukiga? Hanyuma noneho ko iwanyu ari ku gicumbi cy'amateka nyine, cyane cyane ibyo by'ubwami n'uwo muco nyine, hari icyo wigeze umenyaho ukuntu ubwami bwaba bwarageze i Nyanza, wenda n'imico ya cyami n'ibyo abanyarwanda bagiye bagenderaho bikagenda biyoyoka iwanyu hariya bikigira mu kandi gace? Urakoze Tarsise, ikibazo cyawe ndumva cyasubizwa nuko uzareba umuntu wize amateka, akaba ari umuhanga mu mateka, akaba ari we ubidusobanurira. Kuko icyo kibazo nanjye njya nkibaza, ngerageza gusoma ibyo nagusubiza ubu ni ibitabo nagiye nsoma byagiye byandikwa n'abantu bize amateka bakayandika ku Rwanda. Ariko hari icyo nakwita, usanga hari zone d'ombre, icyo bita zone d'ombre, donc ahantu hadasobanutse neza. Ubwo ndahera kuri icyo wari uvuze cy'ukuntu bavuga u Rwanda rwa Gasabo, hari ahantu hatuye abami, iyo urebye amateka yaho. Hanyuma nyuma tukumva ko abami baturaga i Nyanza. Aho hantu rero nanjye ntabwo ndahasobanukirwa neza buriya, ahubwo gutumye nyine ngira icyo nkwisabira nkaho umunyamakuru, wazatumira umuntu, abantu b'impuguke mu mateka, noneho bakaba badusobanurira aho hantu. Icyo navuga ku kibazo wabajije cyerekeranye n'ururimi rw'Abanyarwanda, cyane niko mbyumva. Ngewe mbireba mu byerekeranye n'imiturire y'Abanyarwanda, kuko mwavuze ibyo hariya mu duce twa Byumba hegera umupaka w'Ubugande, bavuga ruriya rurimi bita Mbwenu. Bumva Ikinyarwanda, bavuga Ikinyarwanda, narahabaye ndahazi, abantu baho bumva Ikinyarwanda, ariko kubera ko baturiye uwo mupaka bafite urwo rurimi, usanga ari ururimi rujya kumera nk'Ikiganda mfite, babyumva. Nkakeka ko ari iyo mpamvu, bitavuze ko ururimi rw'Ikinyarwanda batarwumva cyangwa bataruvuga, bumva.
wamanuka biriya aho bita ubushi donc za Cyangugu aho zari Cyangugu bavuga amashi naho urabona ni ku mupaka na Kongo wazamuka hariya aho bitaga ku Gisenyi mu Bugoyi ugasanga baravuga ikinyarwanda ariko wumva gisa ni mbo harimo amagambo yenda nkuko waruvuze nk'abantu za Gitarama Butare badashobora kumva neza nkeka ko ariyo mpamvu noneho wareba ugasanga nkaho waruvuze ngo mu Buganza usanga ni nko hagati nta mupaka begereye kuko iyo wageraga hirya kugira wegere Tanzania byari Gisaka ariyo ya Kibungo cyangwa ndumva ari za sinzi ukuntu babyita ariko urumva ko abanyarwanda babaga begereye imipaka basaga n'abafata ikinyarwanda bakakivanga n'urundi rurimi rw'abaturanyi kugira ngo babashe yenda kumvikana nge niko ngenekeranyije kugira ngo ntange igisubizo ndumva ariko nabivuga ubwo bagenzi banjye nabo ubwo babivuzeho ariko numva bagize ikindi gitekerezo batwunguraho batubwira gusa ngewe aho naguma gutsimbararaho nuko twabyemera abanyarwanda tuvuga ururimi rumwe yenda ikintu navuga natanga urugero gitandukana ni nko ku magambo amwe namwe urugero navuga nko hari nkaho ugera ugasanga baravuga ngo igisu bashaka kuvuga abandi bakavuga ngo umushyo abandi ngo imbugita ibintu nk'ibyo ariko ugasanga birasobanura ikintu abandi icyuma voilà cyangwa se abandi bakavuga ngo indyankwi abandi ngo intorezo ariko ugasanga abandi inshoka voilà cyangwa ngo indyabiti donc ibintu nk'ibyo nukumva ko uko byagenda kose urwo rurimi ayo magambo tuba tuvuga nta handi wayasanga uretse mu Rwanda nge niho nshaka kumvisha ko kuko turacyari ku byari by'umuco aho ngaho waba wibeshya hari igihe dushobora kuyasanga handi Boniface nko mu baturanyi nk'i Burundi cyangwa se muri Tanzania ntago kwihandagaza ngo nta handi wayasanga ariko aho yiganje tubyumvikanaho unyumve neza niyo mu Burundi ho ntabwo twabijyamo impaka cyane ko abarundi n'abanyarwanda mbo ururimi ni nkaho ari rumwe urumva bo ndumva tutabijyaho impaka cyane nubwo bamwe bati ni ikinyarwanda bari ngo ni ikirundi ariko urumva nyine ngo ni Burundi u Rwanda nyine mbo komeza igitekerezo ugiye muri Tanzania ni nk'ukuntu wambwira ko uzamutse ukarenga hariya za Gatuna hari abagande bavuga ikinyarwanda yego cyangwa se wakwambuka Tanzania wagera za Karagwe ugasanga abantu babo baravuga ikinyarwanda n'igihaya ni kimwe ni hafi y'ikinyarwanda voilà impamvu ni iyi ubwo nanone nagaruka inyuma muri byandi by'abazungu nyine batuzanye ishobora kureba ahubwo biratuma noneho nsubiza ingaruka n'ibyo bavuga ngo by'uduhugu kera by'amateka kuntu ubwami bimutse cyangwa se ni ibintu bisaba amateka abasobanukiwe amateka bakazadusobanurira urabona mu mateka y'u Rwanda bavuga ko u Rwanda rwaragendaga rukagera izo za Karagwe iyo birebye no mu migani usanga cyangwa se no mu bitekerezo bitekerezo nyine uko u Rwanda rwanganaga mbere y'uko bakata imipaka donc abazungu babyumva usanga nk'ubu ukagenda wajya za Kongo ugasanga hari uduce tuvuga ikinyarwanda ugasanga ari imipaka yagiye izane utwo tubazo tundi ngarutse rero kuri bya Nduga Rukiga warubajije cyase mbere yuko mpagera kuri ibyo nari ndimo mvuga kugira ngo bisobanuke neza by'izo ndimi urabona mu Rwanda twari dufite ndibuka kera ariko n'ubu ndumva rikiri itorero ry'igihugu ryitwaga urukerereza
wabonaga bageragezaga ubwo nari nigeze kuvuga ibyerekeranye n'imbyino bagerageza gushyiramo abantu baturuka mu turere twose tw'igihugu urumva ugasanga hari ababyinaga icyo bita ikinyemera ababyina ikinimba abashayaya ku buryo wabonaga uturere twose muri iryo torero iyo babaga bakoze nk'igitaramo cyangwa se wabonaga ko buri turere twose twibonamo nkekaraho ko atari ibyo twavuga ko yego n'ibyo by'intwatwa urabona ko byatumaga nako ntabwo twavuga ko bitari mu muco w'ikinyarwanda ahubwo twavuga ko ari bwo bukungu bw'uwo muco w'ikinyarwanda urabyumva naho rero ku kibazo cyawe kitoroshye cy'ukuntu ubwami bwavuye aho ngaho mu Rwanda rwa Gasabo bikagera i Nyanza nkeka ko n'ibya bindi mwahoze muvuga mu kanya by'Ubusuwisi donc bya federation nabyo nkurikije ibyo nasomye ni ibintu byaje nyine abazungu bamaje kuza bagashinga imizi mu Rwanda ndumva ku gihe cy'umwami Musinga ariko batangiye kuzana ingufu nyinshi cyane bamushyiraho igitugu urumva donc batangira gufedera uturere tutari twariyometse ku butegetsi bw'Inyanza navuga nko mu majyaruguru za Ruhengeri y'ubu ngubu cyangwa Musanze donc utwo turere tw'amajyaruguru twose izo za Ndorwa ni abazungu baje bakora icyo nakwita annexion urumva donc urumva rero ko ni ibintu bisaba kujya mu mateka tukabicukumbura cyane nta gisubizo cyinshi ifiteho cyane kubera ko ni ibintu bisaba nyine kujya muri archive ahubwo nk'abantu bari mu Bubiligi buriya babonye uko bajya muri za bibliothèque yenda hari ikintu bazavanamo ariko nanone ngicyo nakongeraho ngaho nigeze gusoma donc ku byerekeye amateka y'u Rwanda ukabona hari ibyo bitaga les royaumes kera urumva donc nk'uduhugu twari urabona bagena bavuga Ndorwa bavuga ko ari agahugu Ububeruka Nduga muri kuvuga Nduga yahoze ari igihugu kwa Mashira Huye yari igihugu Ubushi donc Ububeruka Ubusanza Ubuganza Gisaka Ikinyaga donc urumva ibyo bintu byose nyuma byarazimiye nta uzi uko byagiye ubwo urumva ko n'abanyamateka reka tuzisunge abanyamateka nubwo wari urimo kudoma agatoki ku byanditswe gusa ariko burya hari n'amateka yacu ahererekanwa atanditse nzashake nk'abantu babanye n'abasaza abantu bakuze wenda batari n'abanyamateka batubwire icyo baba bashobora kuba barabatahuyeho kuko nk'ibyo bintu bimwe na bimwe hari ibyo tudashobora gusanga nko mu bitabo kandi nyamara hari abantu bakiriho babivuga cyangwa babibwiwe reka icyo nakongeraho gato utaragenda Semana yego nuko iyo urebye ukuntu intambara zagendaga ziba ukumva ngo umwami hariya mu Bugesera nako Ikibungo bayitaga mu Gisaka umwami w'Igisaka yarwanye n'umwami yenda wo mu Buganza Noru cyangwa se umwami nk'ibyo bavuga byo mu Buganza Noru barwanaga n'Indorwa urumva ku buryo ndibuka nk'iwacu muri kariya karere hari abantu bajyaga baca umugani bavuga ngo iyo umuntu yabaga yenda agize nk'ikibazo byari byarabayemo indahiro bakavuga ngo urakaba kishe kanaka waguye Indorwa kuko bajyaga bajya kurwanayo urumva nyine nk'ingabo z'umwami zabaga hariya aho bita Rutare ku Kigabiro
donc bajyaga bagira gutya bakataka umundorwa donc ni uduhugu twagenaga turwana donc hari nk'abami bitaga abahinza abo ni abantu babayeho donc utwo duhugu twagenaga turwana gutyo bigatuma rero uru Rwanda tuza mfite rugenda rwaguka nkeka rero ko ari nicyo cyatumye bamaje gufata igihugu cya Nduga kwa Mashira nkeka ko ariho yenda kapitali bayimuye bayivana aho ngaho i Gasabo nono babujyana i Nyanza nkeka ko ari uko byaba bimeze nuko za bisoma neza cyangwa tukarana n'abantu babizobereyemo. Reka rero reka ducumbikira ahangaha noneho tujye ku musozo tuganisha ku byerekeranye na politike, hanyuma noneho twumve icyo Amiel Nkuriza, niba hari ikibazo Amiel Nkuriza ushaka gukomozaho kuri ibi Hategekimana Boniface avuze, umwanya ni uyu nguyu cyangwa se utegeze noneho dufata indi ngingo ubihuze. Urakoze Semana, ni ukugira ngo bose muri ikintu kimeze nka komplema ku bintu Boniface avuze, ni ibintu avuze ibintu bikomeye, akoze detaye ku bintu by'umuco, amateka, abanyamateka nkeka ko ushoboye kuzatumirira abanyamateka byaba ari ibintu byiza. Kiriya kintu cyo kimeze nka federalisme cyangwa kimeze nka richesse linguistique y'uduce tw'igihugu, ni ikintu twagombye kubungabunga tukakigira icyacu, kuko ntabwo abantu bose ntabwo bahurira ku umuco. Hari uduce twera imyumbati n'ibishyimbo, hari uduce twera ibirayi, hari ababiririmbira ukabona koko rwose bishimiye ko bejeje ibirayi cyangwa bareje imyumbati. Ibyo ni ibintu twagombye kubungabunga mu muco wacu, tukavuga tuti ibi ngibi ntibigomba kuducika rwose. Ndumva wakomeza kwagira ngo buri kintu abavandimwe bakunze ikiganiro ubyumva ute, naha ducumbikiye igice cya mbere cy'ikiganiro tuhaye umutwe ugira uti politiki mu ndorerwamo y'umuco nyarwanda. Hanyuma nkaba mbifurije umuganura mwiza, murye munywe muhage musabane, ariko mwirinde gusinda, n'usinda kandi asindagire aryame, abandi bashoboye kumusindagiza bamusindagize batamuhungabanyije. Ngaho rero reka mbarekere Karasira yongere ababwire umuco uko ugomba gukorwa mu ndorerwamo noneho y'ukuri mbona ya Karasira. Aho kwica gitera ica ikibimutera. Navuga yuko ntazahwema kuvuga kuri Karasira no gukoresha indirimbo ze yadusigiye kugeza igihe azafungurirwa cyangwa se ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi tubahiriza umuco nyarwanda wo kwisanzura. Ukuri mbona kwa Karasira bamuhitana nabyo ni kwa gutatira cya gihango, kwa gutatira wa muco. Reka mbareke mwumve Karasira mu muzirikane aho ari mu bihe bikomeye, kandi adusigiye aduhaye impanuro ikomeye. Aho kwica gitera ica ikibimutera. Ukuri mbona. Aho kwica gitera we ica ikibimutera.
kinyarwanda baravuga ngo ntawe utwikiza umwahisha umwotsi ayayaya aho guhisha abakene randura ubukene aho guhisha ubujiji zamura ireme ry'uburezi aho kwica gitera we icyo kibimutera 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 iyo wishe umunyakuri burya ntuba wishe ukuri bishe Yesu Kristo nibishe umukirisitu bishe TV Biko apartheid ubu ntiriho bishe Rutaki Obama abaperezida bishe Isidori Blaise ubu mu buhungiro bishe Galile isi nizunguruka aho kwica gitera we icyo kibimutera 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 ingingo y'itatu n'umunani niyubahirizwe kuri bose aho kwica karasira muhindura iby'ababwira asanzwe atera amabuye zifashwe zikamoka